Aba n'abaturage mu murenge wa Cyanika wa karere ka Burera mu majwi atera hejuru bavuga ko bamaze amezi asaga 6 bakora ariko badahimbwa. Tuganira nabo bagarutse ku buzima bubi babayemo ndetse n'ibibazo bahanganye nabyo nyuma yo kumara icyo gihe cyose bakora ariko ntibahembwe. Dukoraga muri jubugration tugeje ibihumbi 270 twabuze na mituweli, abana babuze n'inkweto zo kujyana ku ishuri, umudari gura twishe. Ikibazo dufite nuko kuba twarakoze ntibaduhembe, bari baratwijeje ngo jaja baraduhemba buri senkeni. Isenkeni yagera ntibaduhembe, ikarangira hakaza ukwezi abiri atatu ane atanu atandatu arindwi akaba agiye gushira. Kandi turi gukora tumaze amezi arindwi tudahembwa, ahubwo icyabayeho kugira ngo umurenge ngo gutere imbere wafashe abantu kubafungira mu kagari ngo bishyure mitiweli. Tutishyura mitiweli muturimo amafaranga ku yandi mafaranga, twandikiye na Minaroc yanze kudusubiza, none dusubire mu burembetsi kugira baza bancacara saa cyenda za ninjoro kandi bamfite amafaranga ibihumbi 270 ngiye banze ngo baje kumfunganirirwa ku kagari Burira. Kubera igihe gishize ari kirekire badahabwa amafaranga bakoreye, aba baturage baravuga ko byabagizeho ingaruka nyinshi zijyanye n'imibereho, bakaba basaba ko bakwishyurwa amafaranga bakoreye kugira ngo bashobore kwivana mu rusobe rw'ibibazo barimo. Ni ukugira ngo batubarize amafaranga gacu, abo bana nta na bodaboda zo kujyana ku ishuri, natwe ubwacu turi kujya hariya hirya i Bugande twaje guca n'insuro twagira no mu mupaka bakadusubizayo ngo nimusubire mu Rwanda iwanyu. Ubu ngubu bari kuza kudufatira mu rugo mituweli ngo ni bamwe bakabajyana ku kagari, ubu nje nuko baje nkihisha bakabafata bakabajyana ngo nibatange mituweli. Kandi leta iturimo umwenda abari yiza kudufata idufunge, ibyo mwabitubariza. Icyifuzo cyacu ni uko baduha amafaranga yacu uko twayakoreye kandi ntibayacagagure kuko turimo imyenda kangari. Icyifuzo cyacu rero ni uko baduhemba amafaranga yacu twakoreye, bamara kuyaduhemba tukanatanga na mituweli, twe baza no kuduhohotera no mu mago badufata batwiriza badufunga ngo ntidutange mituweli kandi tutagira ahantu twayikura kandi leta dufitiye amafaranga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanika Hatumimana Concorde nawe yemeje ko aba baturage bamaze igihe kinini badahembwa, gusa ngo iki kibazo bakivuganyeho n'ubuyobozi bw'akarere buvuga ko bitarenze icyumweru aba baturage bazaba bahawe amafaranga yabo. Nk'uko mubivuze nibyo, bamaze igihe kinini badahembwa ariko ni ikibazo kizwi, andi amafaranga ari gushakishwa kuko no mu kanya amaze kuvugana n'umuyobozi w'akarere bambwiye yuko babirimo muri finance bari kwegeranya amapayiroro kuko hano barakora tukarecording imibyizi tukayohereza ku karere. Tukanyumvuganye n'umuyobozi w'akarere ambwiye yuko babirimo kuko mu cyumweru gitaha barabona message y'amafaranga yabo. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Burera buvuga kuri iki kibazo, maze mu butumwa bugufi twahawe n'umuyobozi w'agateganyo w'aka karere Bwana Nshimiyimana Jean Baptiste agira ati: nibyo koko ntabwo barahembwa ku buryo ubona bibagora kuba bamaze igihe batarahembwa, ariko turi gukora ubuvugizi ngo bahembwe vuba kandi bakomeze imirimo bafite amafaranga. Abaturage babarizwa mu byiciro by'abatishoboye ni bo bari barahawe akazi muri gahunda yo guhanga imirimo izwi nka job creation. Gusa aba baturage bakavuga ko ngo kuba bamaze amezi asaga 6 bakora ariko badahembwa ngo byatumye ubuzima n'imibereho yabo bijya mu kaga kurushaho. Gaston Irembere, BTN TV. Ni bamwe mu baturage bo mu midugudu itandukanye igize umurenge wa Nyamyumba w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikijwe n'abakuru b'imidugudu bafatanyije na komite bakorana ngo banga kuba serivisi nk'uko bikwiye baryozwa inzoga y'abagabo. Bifite ikibazo kabo kijyaniye nga mudugudu ni ngombwa cyangwa mutwara sibo anagushaga inzoga y'abagabo ndi yakigukemurira utayitanze. Nyereza inzoga z'abagabo zibaho ariko mu kubaho kose bibaho mu kibazo cyabaye runaka. Buriya ngange ngomba kugira ikibazo ngagipfaniranwa kandi ndi kurengana ngavuga ati bakavuga ati sikariya ntikize, buriya nitumupfukiranya gucya nta burenganzira afite bwo kujya kwa gitifu. Bakomeza bavuga ko ngo inzoga y'abagabo yabaye igikangisho no guhonyora uburenganzira bw'umuturage ngo kugeza ubwo abaturage bafitanye ikibazo basabwa kubanza kuyitanga ngo bayibure bagategekwa kubanza kujya kuyishaka ngo bakazagaruka bayibonye. Abantu niba bakoze urubanza ntibagiye mu rubanza ndibashyamiranye, niba abantu bashyamiranye baravuga ati nibamushyamiranye gutya tugiye kubacira urubanza. Naba cyiri rubanza rero bavatugira tubumvikanishe
ahubwo reka muzane igihumbi cyangwa se umwe bibiri cyangwa umwe bitatu tubumvikanisha tugira ku cyo muburaniraho n'ikiregerwa cyanyu mbere yo kuburana mubanza gutanga izoga z'abagabo mwembi nange byambayeho byambaye hano muri rushubi umuntu aratwaturira arangije gutwaturira ari mutwara sibo tumuhereza inzoga ubwo urukumva ni inzoga y'abagabo ariko ndabwo ari kuvuga ngo n'amafaranga tuba tumuhaye ubu ni inzoga y'abagabo kubera ukemuri ikibazo nanone bakomeza bavuga ko ngo ibiri kugira ingaruka zitandukanye mu mibereho yabo ndetse no mu iterambere ngo kuko bamwe bafata ideni kugira ngo bakunde babone iyi nzoga y'abagabo kuri wewe uri kuyatanga ndabwo bikwiye kubera ndaye ufite ariko kugira ngo ukemurire ikibazo urayashaka n'umuturage akayakuguza ukayamuhereza nanone bakomeza bavuga ko inzoga y'abagabo ituma bamwe muri bo bahora basiragizwa mu nzego z'ubuyobozi n'uzi nkaho cyane niba mfite akabazo nkagirana na mugenzi wanjye akabazo twagusangaga turi umuyobozi twagutoye tukwishimiye ati duke muri akabazo ati wowe Tereza mbereze bitanu niba udafite bitanu ntacyo ndavugana nawe none ndagera kwa gitifu gute ningera kwa gitifu ati kutageye kwa mutwara sibo mutwara sibo nawe tinagezeyo anza bayanaye gitifu ambwire ngo ngwiki ngo subira inyuma wandi dufitanye ikibazo niba afite bitanu yabitanze none si sindaba nguyemo natwe bakene mujye mutuvugira ku murongo wa telefone BTN TV ganira na nkuru nziza Foste umunyamabanga ashinga bikorwa umurenge wa Nyamyumba yagize ati icyifuzo cy'abaturage ngo inzoga y'abagabo bakwa yakurwaho Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu murenge wa Nyamyumba wa karere ka Rubavu bavuga kubwo hakwirakwizwaga umuriro mu bice bitandukanye bo ngo utabashije kubageraho ariko ngo bagakomeza guhabwa icyizere n'ubuyobozi bwabo ariko kuri ubu ngo bakaba barategereje amaso akaba aheze mu kirere kuva ku rwego rw'akagari urabizi n'umurenge n'akarere ngira ngo bagiye batanga umuriro ariko mu gutanga umuriro hari ibice bimwe na bimwe bitagiye bibona umuriro ariko nk'uko tujya mu nama nyakubahwa meya w'akarere ka Gatsibo akajya avuga ngo umuriro tuzawubona dufite ibyiringiro by'uko umuriro uri hafi kuko nawe aravuga ko umuriro muri no minsi ugiye kuza ariko twe nk'ubuyobozi bw'umudugudu nitwe tugomba kurebera iki abaturage tukaba twasabaga kugira ngo mugende mwongere mwibutse nyakubahwa meya w'akarere ka Gatsibo ko umudugudu wa Gakiri dufite amajyambere dufite santere dufite abaturage batuye neza ko rwose adufashije yaduha yaduha umuriro ariko mu izina ry'abaturage tukaba twasabaga umuriro dufite santere iryoshye no mu kagari ka Kanyangezi ishobora kuba yaza ku mwanya wa mbere ubwo rero mugerageze rwose umuriro tuwubone hari n'imbogamizi kandi bagaragaza ko bakunze guhura nazo bitewe n'uko nta muriro bagira muri aka gace akaba ariyo mpamvu bakomeza gusaba ko bawuhabwa imbogamizi zigera ku baturage kuba nta muriro dufite cya mbere nk'ubu ngubu umuntu yakaba yacuruza akaba yabona amafaranga akaba yajyana umwana mu ishuri cyangwa se akabona n'iyo mituweli ariko kubera ko nta muriro dufite bigeza saa kumi n'ebyiri bukaba bwijimye ntitubashe gucuruza uko bikwiriye ubwo rero iyo nayo ni imbogamizi yo kuba tudafite umuriro ariko dufite umuriro twacuruza tukajya mu mafirigo tukabona izo nzugi bitwegereye tutagombye kujya ku muhanda tugashesha ibyuma ku byuma tutagombye kujya ku muhanda ubwo rero dufite umuriro urumva ko twakora agakiri kagenda neza abacuruzi bakagombye kuba bafite firigo nko kuri iri zuba tukanywa ibintu bikonje ikindi hari abantu bogosha umuriro uhageze urikumva saro zaba nyinshi ubwo rero kumva byatworohera kandi ntako none burya n'umuriro nawe uzana mu mutekano uradufasha mu mutekano kuba nk'abajura igihari hari icura burinda abajura nabwo babyungukiramo ariko tugize amahirwe tukabona umuriro n'abajura bagabanuka nuko nyakubahwa meya w'akarere ka Gatsibo ahora abitubwira nagerageze rwose natwe abaturage tumuri inyuma agerageze natwe arebe ko yakomanga baduha umuriro kuko turawukeneye ibindi byose yarabiduhaye ariko hasigaye umuriro ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo bumara impungenge abaturage aho batangaza ko aho umuriro utaragera mu gihe cya vuba ngo baraba bacana ibi ni ibyagarutsweho n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Sekanyange Jean Leonard icyo tubabwira ni uko gahunda irihari yo gutanga umuriro ahantu henshi hashoboka ariko ntabwo ubushobozi bukunda ngo tubikorere kugira nk'uko n'abaturage bacu baba babyifuza cyangwa natwe kuko ibyo tuba tubyifuza
bitewe n'ingengo y'imari nyine bihari ntabwo bikunda kose tuhagera, ariko icyo nabizeza nuko tufite muri gahunda kandi mu gihe kitatinze nuko bazabona umuriro bagezeho. Imibare igaragaza ko muri aka karere bamaze kugezwaho umuriro w'amashanyarazi ari 68%, mu gihe abasigaye nabo bahabwa icyizere ko mu gihe cya vuba baraba bagejejweho uyu muriro. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.